ndagusuhuje wowe ukurikiye Isango Star muri uyu mwanya ni umwanya wumvamo amakuru ku buryo burambuye aza kuza kuba yibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira ku bufatanye bw'inzego zitandukanye z'igihugu abanyarwanda batuye cyangwa se bataha mu ntara bafashijwe kuva cyangwa kugera muri izo ntara mbere y'uko gahunda yaguma mu rugo mu mujyi wa Kigali ishyirwa mu bikorwa abandi kwerekeza mu karere ka Nyabihu nkaba ngiye imuhanga ndi kwerekeza mu karere ka Kamonyi rwose ubu turi muri gare derengezi za Rotiko na za Volukana nta kibazo Abibumbiye muri koperative itwara abagenzi kuri moto Kotamohu baravuga ko iyo koperative igize imiyoborere iyo koperative igize imiyoborere myiza bifasha abanyamuryango gutera imbere ngo ni nyuma yaho bashoboye kwiyubakira inzu ifite agaciro ka miliyoni 30 ndetse no kugurira abanyamuryango moto zigera ku 165 leta ya Uganda yashinje leta zunze ubumwe za Amerika kuyivangira muri politike by'umwihariko ngo mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu aherutse kuba ishami ry'umuryango w'abibumbye irishinzwe ubuzima ku isi OMS rivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera ngo gucuranwa inkingo za COVID-19 mu gice twise Lib Time mu makuru yacu igice twahariye imikorere y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB turagaruka ku gukumira no kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana n'ugiye kure rero nge tugiye kubana ndagahozo PC Elia Byukusenge ahagarariye aya makuru naho ku buhanga bw'ibyuma mfashijwe na Fisi Kirenga mudahemuka amakuru arambuye ni mukanya Ikaze ku murongo 845 uburyo bworoshye bwo kubona amakuru ukeneye uhamagari y'ubuntu kumva amakuru ya buri munsi kanda gatatu ntugacikwe n'amakuru ya Isango Star fata telefone yawe uhamagari ku 845 ku murongo wa MTN ukurikiza amabwiriza ubundi wumva amakuru yacu buri munsi kumva amakuru mugezweho na radio Isango Star kanda rimwe iyi serivisi ni ubuntu Ntiwite ku kuba nta interineti cyangwa amafaranga yo guhamagara ufite muri telefoni yawe. Isango Star, inyenyeri imurikira rubanda. Ini Isango Star ukomeje gukurikira ku murongo wa 91.5 FM cyangwa se kuri website yacu www.isangostar.rw ndetse no ku buryo bwa TuneIn ku ijambo Isango Star Rwanda aho ngaho wakurikirana aya makuru. Makuru rero arambuye tujye kuyahera mu Rwanda. Ku bufatanye bw'inzego zitandukanye z'igihugu abanyarwanda batuye cyangwa se bataha mu ntara bafashijwe kuva cyangwa kugera muri izo ntara mbere y'uko gahunda yaguma mu rugo iri mu mujyi wa Kigali iyi ishyirwa mu bikorwa nk'uko biri mu myanzuro y'inama y'abaminisitiri iheruka abaturage biganjemo ababaga mu mujyi wa Kigali bahashakiraga ubuzima barashimiye gahunda leta yabashyiriyeho bakavuga ko kuba babanje guteguzwa ndetse bagafashwa kugera aho bagomba kuba bari bizabafasha gukurikiza aya mabwiriza bafite imibereho myiza bari n'imiryango yabo berwaga kuba Prudence mu nkuru irambuye abandi kwerekeza mu karere ka Nyabihu nkaba ngiye imuhanga ndi kwerekeza mu karere ka Kamonyi rwose ubu turi muri gare derengezi za Rotiko na za Volukana nta kibazo mu byemezo byafashwe mu nama y'abaminisitiri iheruka harimo umwanzuro wo gushyira umujyi wa Kigali muri gahunda yaguma mu rugo ndetse abanyarwanda bose basabwa kugabanya ingendo bakoraga bagasigara bita kuza ngombwa gusa kuva ubwo harabagaragaje impungenge ndetse n'amakenga batewe n'ingingo yo kuguma mu rugo iminsi 15 maze mbere yo kwiguma mu rugo itangira gushyirwa mu bikorwa mu mujyi wa Kigali leta ifata umwanzuro wo gufasha abifuza kujya no kuva mu ntara maze ibashyiraho imodoka zibafasha muri izi ngendo zerekeza mu ntara enye z'igihugu nkuko Tony Kuramba umuvugizi w'ikigo ngenzuramikorera bidusobanurira abaturage bapanze ku mirongo bakurikije icyerekezo bajyamo imodoka zirimo ziraza turabafasha kugira ngo buri muturage ujya mu ntara aya mahirwe yahawe ayakoreshe ajye mu ntara ariko tunabashishikariza gukomeza kwirinda iki cyorezo ububi bwacyo turabuzi ibibazo byose dufite nicyo buri muntu rero ku giti cye turamushishikariza ko aho ari yubahiriza ingamba zashyizweho kugira ngo yirinde icyorezo naho ibijyanye na transport yo kubafasha kugira ngo bagere mu ntara aho bifuza kujya bipanzwe neza imodoka zirahari kandi turizera ko umunsi urajya kurangira igikorwa cyagenze neza ngo ntibabura gushima leta kubwiga gahunda yo kubafasha gusubira mu miryango ngo kuko bitewe n'ubushobozi buhari ndetse n'imirimo bakoraga ya buri munsi itari gutumiye gahunda yaguma mu rugo imibereho yabiba ari nta makemwa ubundi twasanga byiteze muri no minsi noneho tugeze nijoro tugiye kuma twumva itangazo rivuga ngo umujyi wa Kigali ngo nta gusohoka ni guma mu rugo ubundi nakora akazi k'igifundi
ubwo rero narebye nsanga nta kintu cyazantungayo kugeza ubwo iminsi 15 bateganya izashira nari ndo mutekinisi ntabwo naye mara muri Kigali n'impamvu nerekeye mu cyaro ndashimira leta y'ubumwe yatwitayeho ikatureberera kuko gukomeza kwirunda muri uyu mugi ntabwo ari byiza kandi icyo bakoze cy'umwanzuro bafasheho niwo no kuba bari gukomeza kutureberera ukuntu tugenda ku mirongo tugenda tubona amamodoka tujyana mu iwacu mu cyaro turabashimira abayobozi kuko baba badutekerejeho hari abantu baba baraje wenda muri Kigali batafite n'akazi cyangwa se bakahaza muri guma mu rugo itabashobokera ko bahaguma bakadutekerezaho nyine bakareka tugataha twabashimiye turishimye cyane rwose turabyishimiye cyane kuko uwo iza gufatiramo nta bushobozi afite urumva ko bimumerera ukundi Ku itariki ya 18 z'uku kwezi nibwo inama y'abaminisitiri yateranye hanyuma mu myanzuro izavugururwa nyuma y'ibyumweru bibiri harimo uvuga ko buri muturage uri mu mujyi wa Kigali gahunda ari guma mu rugo mu rwego rwo gufasha abo gahunda yasanze bataraho bagomba kuba bari nk'abataha mu ntara inzego zirimo polisi y'igihugu umujyi wa Kigali n'ikigo ngenzuramikorere RURA ishami rishinzwe ibinyabiziga zabafashije kugera aho bifuza kuba bari kugira ngo bakomeze kubahirizwa amabwiriza yo kwirinda COVID-19 Verwa Gakuba Prudence Isango Star Turacyari mu nkuru zifite aho zihuriye na coronavirus ndetse n'ibyemezo bishya by'inama y'abaminisitiri iherutse guterana nyuma y'ibyemezo bishya rero by'inama y'abaminisitiri yo kuri uyu wa mbere bigamije kurwanya ikwirakwira ry'ubwandu bwa coronavirus ibi byashyize umujyi wa Kigali muri guma mu rugo bamwe mu baturage bo muri uyu mujyi bo baravuga ko kwiyongera kw'abandura iki cyorezo ibi bigirwamo uruhare n'abarenga ku mabwiriza ari nabo bakurura ingamba zikomeye zirimo n'izaguma mu rugo aba baturage bo mu mujyi wa Kigali kuri mikro ya Isango Star baravuga ko buri wese bagomba kugira uruhare mu kwirinda ingaruka zirimo gushyirwa muri guma mu rugo bubahiriza amabwiriza n'ingamba zose zashyizweho n'inzego z'ubuzima ehe haraho bishoboka kuba twebwe natwe twabigiramo uruhare ariko abaturage ntago ariko ari bose babifitemo uruhare aho nk'ubu nkatwe wenda nk'urugero nkatwe dukorera hano ku kinamba tuba dufite agapfukamunwa kandi dufite uburyo kidukora twirinze kandi noneho akazi kacu bikaba ngombwa ko mbere yo kugira ngo tunagere hano ubunda kenshi tuba dufite n'umuti wo kwitera guma mu rugo irabangamye ikintu twakora no kubahiriza ingamba za leta bo kugendera ku masaha yagenwe nk'aya masaha yo kuvuga ngo ni saa mbiri akaba ari saa mbiri ko umuntu akabyubahiriza ndetse naho ugiye ukaba wagenda wambaye agapfukamunwa ufite n'umuti wo kwitera tubaho umuntu akagira imyumvire ye n'undi akagira imyumvire y'undi ariko n'imbuzi ko coronavirus ari yaje kandi akaba ari umwanzi wawe umuntu yakabaye kuba ari we wimenya kuba ari umwanzi wawe ukawirinda nk'umwanzi nk'uko wakwiriye iyo umuntu avuga ngo uriya ni umwanzi se kwamwirinda wowe ku giti cyawe ufashe ngo ngende abizi ko coronavirus ari umwanzi wanjye ukamwirinda buri muntu wese agakora gutyo nta n'ahantu yaduturuka ariko abantu banegirije nibo babandi bahura n'ibibazo bakazanira mugenzi babo ibibazo ariko ufashe icyemezo kwa ngo ngende abize neza ko kwambara agapfukamunwa ari byiza ukaraba inga na sanitize no mu modoka ubu turazigendana sibyo ukubuze ko nimba maze kuvugana kurangiza kwishyura n'umushanga na nyine umucanga ndubiga ariko sibyo ko dusigaye twishyura ku ikoranabuhanga agomba gukaraba naho wazahura na coronavirus byahita bigabanuka kuma mu rugo ni ikibazo gikomeye cyane kuko abantu ntabwo babona ndabeshi ntabona uko tubaho uko urabona umuntu akenshi arya ari uko yahagurutse agiye gukora nta muntu ukigira munsi y'urugo guma mu rugo rwose yo ni ikindi kibazo amabwiriza agomba kubahirizwa we birumvikana utubahiriza ayo mabwiriza byo byabateza ibibazo ariko kuyirinda byo rwose pe nta muntu ukwiye wese akwiye kuyirinda kuko gukurikije uko bimeze rwose hanyarwa no kubahiriza ibyo leta itubwira nibyo tugomba kubahiriza kugira ngo twirinde icyo cyorezo nyine turumva yari nyine twagomba gukora nyuma y'izo nkuru zifite aho zihuriye na coronavirus ndetse n'amabwiriza mashya yatanzwe n'inama y'abaminisitiri twerekeje mu gice cy'uburezi bamwe mu babarizwa rero mu burezi hirya no hino barashima ababyeyi ku ntambwe bamaze gutera mu guhindura imyumvire yo gufasha abana babo biga mu burezi bw'ibanze bw'imyaka 9 ndetse na 12 gufatira amafunguro yo ku manywa ku mashuri Gabriel Imana iriho yaduteguriye byinshi imyaka ibaye 6 leta y'u Rwanda itangije gahunda yo kugaburira abana ku mashuri ireba biga mu mashuri y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 9 na 12 mu rwego rwo kubafasha mu myigire yabo kuko byagaragaraga ko amasomo ya nyuma ya saa sita bamwe wasangaga basinzira abandi barangaye biturutse ku kuba bashonje
ariko kuviye gahunda itangijwe yagiye ihura n'imbogamizi zinyuranye zirimo n'imyumvire ya bamwe mu babyeyi bangaga gutanga umusanzu wabo ku buryo umwaka w'ibihumbi 2019 mu Rwanda hose warangiye gahunda ya school feeding iri ku kigero cya 60%. Wakwibazaho magingo ya ababyeyi bageze basobanukirwa akamaro ko gufasha abana babo kubona ifunguro rya saa sita barisangiye na bagenzi babo ku ishuri. Nyabagabo Edmo n'umwarimu ushinzwe imirire y'abana ku rwunge rw'amashuri rwa Kivugiza mu karere ka Nyarugenge avuga ko hari intambwe nini yatewe. Ubona hari intambwe yatewe, urugero nk'aha ngaha hari igihe twageraga wenda tukagira nko mu gihe cy'ibizamini ibyo byadushiranye, wenda akaba bakora ibizamini bagataha batariye cyangwa bakabikora mu gitondo kubera ko ibiryo byabaga byarashize turimo dusoza igihembwe cyangwa umwaka. Ariko uyu munsi no mu bizamini turabagaburira ku buryo udashobora kugera muri sitoke ngo ubure icyo ubonamo. Niyo mpamvu rero dutekereza yuko ababyeyi ubona bagenda badufasha tugafatikanya bikagenda neza. Ari Hassan Ngamije umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba avuga kugereranyije n'intangiriro yari igoranye magingo y'ababyeyi benshi bamaze guhindura imyumvire, nubwo hataburamo bamwe bataramenya ko umwana afite uburenganzira ku ifunguro kandi agasangira n'abandi. Yaratewe cyane kuko n'uyu mwaka ushize aho bari yari bake bari yari 99%. Umubyeyi ugaragaje ko atarabyumva atunze impamvu umwana wari ku ishuri abanza kwigishwa ariko akazatera rwa rutambwe rwo kumva yuko ibyo ari kugaburira umwana we mu rugo abizana akabitangamo umusanzu ku ishuri ugahozwa n'uruhare rw'abandi bana bakasangira. Ni ikibazo kandi cyongeye gukurura impaka ubwo mu mezi ahera 2020 komisiyo y'uburezi ikoranabuhanga umuco n'urubyiruko mu nteko ishingamategeko yasuzumaga umushinga w'itegeko rigenga uburezi mu Rwanda. Muri uyu mushinga w'itegeko rigenga uburezi mu ngingo irebana n'inshingano z'umubyeyi mu guteza imbere ireme ry'uburezi harimo guha umwana ibikenewe mu myigire ye, ndetse minisiteri y'uburezi ikifuza ko mu bikenewe umubyeyi akwiye guha umwana w'ifunguro ritaburamo ari nabyo ahereye isaba ko iyi gahunda ya school feeding yahindurwa itegeko. Ni mu gihe kandi iyi gahunda yateganyije ko igihe ubushobozi bw'amafaranga butabonetse butaba inzitizi ku munyeshuri wabubuze, ahubwo umubyeyi ashobora gutanga ubushobozi mu bundi buryo haba ku biribwa byunganira ibindi biba byahashywe cyangwa gutanga imbaraga mu mirimo y'amaboko mu kigo cy'ishuri, maze amafaranga yagombaga guhabwa uwakoze uwo murimo akajya muri gahunda yo kugaburira abana ku ishuri. Gabriel Imaniriho, Isango Star. Turagushimye Gabriel Imaniriho, turi mu makuru rero arambuye aho twerekeje mu ntara ya Majyepfo ahani mu karere ka Huye. Abibumbiye muri koperative itwara abagenzi kuri moto Kotamuhu baravuga ko iyo koperative igize imiyoborere myiza bifasha abanyamuryango gutera imbere. Ni nyuma yaho bashoboye kwiyubakira inzu ifite agaciro ka miliyoni 30 no kugurira abanyamuryango moto zigera ku 165 zifite agaciro gasaga miliyoni 214. Rukundo Emmanuel inkuru irambuye. Aba batwara abagenzi kuri moto bihuye bavuga ko imiyoborere mibi n'imicungire y'umutungo byagiye bikunda kugaragara mu makoperative y'abagenzi babo hirya no hino mu gihugu byabahaye isomo. Gusa ariko ngo binafasha ababarizwa muri koperative ya Kotamoho nk'uko Mwizerwa Jean Paul, Nsengiyumva Lomuard na Tuyishime Jean Bosco babigarukaho. Ikintu koperative imaze kutugezaho ku rubyiruko rwibumbira hamwe rugakorera hamwe ndetse bikabafasha kuba bakubahiza na gahunda za leta, abanyamuryango badafite ubushobozi kuba kwigurira moto bakaba baha moto. Koperative Kotamuhu imaze kutugeza kuri byinshi, cyane ko ari ahantu dukorera akazi ka buri munsi, kandi ako kazi ka buri munsi kakaba kadutunze. Nkanjye urabona ko ndi umugabo mukuru, karantunze kandi ntunze n'umuryango. Koperative yacu iyobowe neza. Nta kintu na kimwe njya mbura muri koperative, ndaza nkegera perezida. Mu buzima bwanjye iyo nje ndababwira ati nabuze nk'amakayi y'abana bakayampa, yaba ari mitiweli bakayingurira. Utwo dufite abayobozi beza nta kibazo. Mu buyobozi bwa Kotamuhu, Bugingo Vedaste uyiyobora avuga ko usibye gufasha abanyamuryango kwiteza imbere bagira n'uruhare muri gahunda za leta. Koperative Kotamuhu yitabira gahunda za leta, twabishobojwe n'imiyoborere myiza, igihugu cyacu kiyobowe neza kuva ku mudugudu kugera kwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Yaduhaye umurongo kandi tunamushimira ko yashyizeho amakoperative kuko yaduteje imbere. Hari igihe habayeho imiyoborere mibi y'amakoperative cyane cyane y'abamotari cyangwa se n'ayandi y'imiceri, ariko ubu nibwira ko turi mu murongo mwiza wo kuyobora amakoperative. Umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege we avuga ko kuyoborwa neza kw'amakoperative bifite icyo bivuze, kandi ko nk'abayobozi nabo badashimishwa no kumva koperative zifite ibibazo kuko bidindiza mu iterambere abazibamo. Neza kama koperative ubundi bisobanuye iterambere ry'abanyamuryango
kandi yo kuzitirambere y'abanyamuryango n'imiryango yabo. Yabo twashimira cyane urugero rwa koperative Kotamaho, kandi n'urugero rugaragaza ko abantu bakuze bagakorera mu mucyo, bagakorera mu bw'abanyamuryango nabo bageza ku iterambere. Ariko iyo koperative ziyobowe nabi usanga batunganya ari ibyo bibazo, kandi tubashimira ko ibi byose babigeraho kubera ko n'imikoranire yabo n'inzego z'ubuyobozi biba biri hafi. Aho bakeneye inama batugisha inama. Koperative ya Kotamaho ifite abanyamuryango basaga 600, abagera kuri 70% byabo bari muri gahunda ya Ejo Heza. Uko ari 600 bakaba bishyurirwa ubwisungane mu kwivuza. Inzu biyubakiye ifite agaciro ka miliyoni zisaga 30 mbere y'uko icyorezo cya coronavirus kigera mu Rwanda ngo yinjizaga ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi. Mu byo bafashije abanyamuryango kugeraho ngo harimo no kubagurira moto 165 zifite agaciro gasaga miliyoni 214 n'ibihumbi 500 by'u Rwanda. Mu ntego ubuyobozi bufite ngo harimo no kubaka indi nzu y'ubucuruzi izaba ari gorofa mu mujyi wa Butare, iyi ikazaba irimo n'iguriro ry'ibiribwa abanyamuryango bazajya bahahiramo badahenzwe. Mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye nari Rukundo Emmanuel, Isango Star. Urakoze cyane Rukundo Emmanuel, wowe warutubereye mu ntara y'Amajyepfo. Tugana ku musozo w'inkuru rero zo mu Rwanda, reka twongere tugaruke gatoya ku nkuru zijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Minisiteri ya siporo yatangaje ko abatuye umujyi wa Kigali bemerewe gukora siporo ku giti cyabo ariko batarenze umudugudu batuyemo. Inama y'abaminisitiri yabaye ku wa mbere yafashe icyemezo cyo gushyira umujyi wa Kigali muri gahunda ya guma mu rugo. Itangazo ryashyizwe hanze na Minisiteri ya Siporo rero kuri uyu wa kabiri rivuga ko siporo rusange ibujijwe ariko abatuye umujyi wa Kigali bakora siporo ku giti cyabo aba bemerewe kuyikora ariko batarenze imidugudu batuyemo. Amakuru yo mu karere murayagezwaho ku bufatanye na MTN. MTN everywhere you go. Amakuru yo hanze y'u Rwanda tuyahereye mu karere u Rwanda ruherereyemo, aho tugiye kwerekeza mu gihugu gituranye cya Uganda. Leta ya Uganda yashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuyivangira muri politike ngo by'umwihariko mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu aherutse kuba. Leta ya Uganda itangaje ibinyuma yuko ambasaderi wa Amerika muri iki gihugu Natalie Brown agerageje kujya mu rugo rwa Robert Kyagulanyi utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa perezida Yoweri Kaguta Museveni, ariko agakumirwa n'inzego z'umutekano. Umuvugizi wa guverinoma ya Uganda Ofwono Opondo yabwiye ibiro ntaramakuru by'Abongereza ko iki gikorwa cya Natalie Brown kigaragaza ubushake bw'igihugu cye mu kwivanga mu matora ya Uganda. Uretse kuba ambasaderi Natalie Brown yaragerageje gusura Robert Kyagulanyi kuri ubu utemerewe gusohoka iwe ku wa mbere w'iki cyumweru, Amerika yanasohoye inyandiko isaba ko hakorwa iperereza ku manyanga n'urugomo bivugwa mu matora ya Uganda. Aya matora yabaye tariki 14 z'uku kwezi yasize perezida Museveni atorewe kongera kuyobora Uganda muri manda ye ya gatandatu. Amakuru yo mu karere mwayagezwagaho ku bufatanye na MTN. MTN everywhere you go. Twerekeje hanze ya karere Rwanda ruriremo ariko turacyari muri Afrika, aho twerekeje muri Centrafrique. Abasirikare babiri bari mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Centrafrique MINUSCA bishwe n'inyeshyamba zibarizwa mu ihuriro ryiswe UPC rikorana na François Bozize wahoze ari perezida. Izo ngabo ziciwe mu gitero zagabweho mu birometero 17 uvuye mu mujyi wa Bangassou. Ni umujyi wari umaze iminsi mu maboko y'inyeshyamba ariko ku wa gatatu ushize wigaruriwe n'ingabo za Loni. Mu basirikare bishwe harimo umwe uturuka muri Gabon n'undi wo muri Maroc. Nawe umuyobozi wa MINUSCA Mankar Ndiaye yamaganye icyo gitero avuga ko ku bufatanye na leta ya Centrafrique ababikoze bazafatwa ndetse bakanabiryozwa. Guhera mu mpera z'umwaka ushize ubwo imitwe yitwaje intwaro yaburaga ibitero MINUSCA imaze gutakaza ubuzima bw'abasirikare bayo bagera kuri 7. Ndiaye yavuze ko ingabo za Loni muri Centrafrique zirajwe ishinga no kurinda abaturage no kugarura amahoro. Centrafrique imaze igihe iri mu bibazo by'umutekano ariko byongeye gukara mu mpera z'umwaka ushize ubwo hategurwaga amatora ya perezida. Imitwe y'inyeshyamba irimo UPC yari yiyemeje kuyadurumbanya ariko ingabo za Loni zirimo n'iz'u Rwanda zirahagoboka.
twerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho mu gihe habura umunsi umwe ngo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump asoze manda ye, umugore we Melania Trump yavuze ijambo rye rya nyuma asezera ku Banyamerika. Amashusho yashyize ku rubuga rwe rwa Twitter uyu munsi yavuze ko atewe ishema n'igihe yamaze ari umugore wa perezida wa Amerika. Yakomeje anashimira abaganga bagaragaje umuhate mu guhashya icyorezo cya COVID-19 cyugarije Amerika. Melania Trump yashimye inzego z'umutekano za Amerika, anasaba abaturage bose b'iki gihugu kugira ukwihangana mu byo bakora byose, kandi buri gihe bakazirikana ko nta na rimwe imvururu zizigera ziba igisubizo cyangwa se ngo zibonerwe impamvu. Melania Trump aritegura kuva muri White House no guhagarika izindi nshingano zose zizajyanaga n'uko ari umugore wa perezida. Nyuma y'uko umugabo we rero ananiwe kwegukana manda ya kabiri nyuma yo guhigikwa na Joe Biden mugenzi we, biteganijwe ku muhango w'irahira rya Joe Biden uzaba tariki 20 uku kwezi, nubwo Trump we yanatangaje ko atazawitabira. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi OMS rivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera gucuranwa inkingo za COVID-19. Tedros Adhanom Ghebreyesus yavuze ko bidakwiye kuba abantu bakiri bato kandi bafite amagara mazima bo mu bihugu bikize bari kubona inkingo mbere y'abantu bari mu kaga kubera COVID-19 bo mu bihugu bikennye. Yavuze ko doze zirenga miliyoni 39 z'inkingo zimaze gutangwa mu bihugu 49 bikize, ariko hari igihugu kimwe kiri mu bikennye kimaze kubona doze 25 gusa. Hagataho kandi OMS n'Ubushinwa binengwa uko byitwawe mu gihe cya COVID-19 igihe yatangiraga, aho komisiyo yigenga yashyizweho na OMS yagaragaje ko iri shami rya UN rishinzwe ubuzima ryatinze gutangaza ibihe bidasanzwe ku isi hakiri kare, naho Ubushinwa ngo ntibwafashe ingamba zo kwirinda hakiri kare. Kugeza ubu Ubushinwa n'Ubuhinde, Uburusiya, Amerika n'Ubwongereza byamaze gukora inkingo izindi zakozwe na kampanyi zihuriweho n'ibihugu nk'urukingo rwa Pfizer, uru rwakozwe n'Abadage ndetse n'Abanyamerika. Hafi ibihugu byose bishyize imbere cyane kubanza gukingira abaturage babyo. Tugeze ku mpera y'amakuru yacu, ariko reka dusoze n'igice twise Lib Time mu makuru yacu, igice twahariye imikorere y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, aho turi bugaruke ku gukumira no kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana. Reka nakire umugenzacyaha Umulisa Kabagema Viviane ukora mu ishami rishinzwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana mu ngo ndetse n'ihohoterwa rikorerwa abana muri rusange. Ni mu kiganiro yagiranye na mugenzi wa Trutie Live Ndayishimi. RIB Time, umwanya w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu makuru ya Isango Star. Mwana mu mategeko ni muntu ki? Amategeko afite uko yabiteganyije. Iyo turebye itegeko nimero 71 ryo muri 2018 ryo kwa 31 z'ukwezi kwa 8 2018, ni itegeko ryerekeye uburenganzira bw'umwana ndetse n'uburyo bwo kumurinda ihohoterwa mu ngingo yaryo ya gatatu. Batubwira ko umwana ni umuntu wese utaragera ku myaka 18 y'amavuko. Kuri iryo tegeko ryo kurengera umwana dusangamo ibyaha bimwe na bimwe umuntu ashobora gukora kandi akabihanirwa. Ibyo byaha iyo umuntu abikoze aba yahohoteye umwana, ubwo urumva ko wahohoteye umwana nyine aba agomba no kubiryozwa. Iyo tugiye muri iryo tegeko rero twari tumaze kuvuga ryo muri 2018, dusangamo nk'icyaha cyo guhoza umwana ku nkeke, dusangamo icyaha cyo guta umwana, kumutererana, kumushora mu busabirizi, kwanga kwirengagiza inshingano z'umubyeyi. Ubwo uwo mubyeyi nyine wirengagiza inshingano z'umubyeyi agahohotera umwana, akamwima ibyo agomba kumukorera, akamwima uburenganzira bwe, abibazwa n'amategeko. Kwereka umwana amashusho yerekeranye n'ishimisha mubiri, kuyamufata, kuyamamaza, ibyo byose itegeko rirabihanira. Iyo umwana yahohotewe bimugiraho ingaruka nyinshi. Umwana iyo yahohotewe, iyo dushobora kugendera nko ku cyaha, tugendera nko ku cyaha cyo gusambanya umwana wahohotewe,
agasambanywa bishobora kumugira kumutera uburwayi budakira bishobora kumuviramo urupfu iyo tugiye muri bano bana bageze mu gihe cy'ubwangavu baterwa inda z'imburagihe bibagiraho ingaruka nyinshi nabo kuko baterwa inda bakava mu ishuri ubuzima bwabo bugahinduka bagatangira kuba ababyeyi bo kujya gufata inshingano nabo zo kurera abana kandi bari bakiri abana bo kurerwa bari abana bibagiraho ingaruka zikomeye barahungabana tugenda tubashyira mu byiciro hari n'abana bari munsi y'imyaka 10 basambanywa igihe gisabwa ababyeyi igisabwa n'abandi bantu bose bafite mu nshingano kurinda umwana kumureberera kureba uburenganzira bwe icyo basabwa ni ukwita ku mwana no kumumenya mu buzima bwe bwa buri munsi no kumenya gahunda z'umwana za buri munsi ababyeyi cyangwa abandi bose babana nawe bakamugira inshuti kugira ngo iyo umwana wamugize inshuti ubundi burya aranakubwira tugendeye nko ku gihano cyo gusambanya umwana ni igihano gihera ku myaka 20 kuzamura bigenda igihano kigenda kiyongera hazaho impamvu zongera igihano bitewe n'icyiciro umwana yari arimo ubutumwa twaha abantu bari kutwumva ni uko buri wese twamubwira ko iki kibazo kireba umuntu wese ntabwo ari ikibazo kireba inzego z'ubutabera gusa ni ikibazo kireba buri muntu wese akumva ko abifite mu nshingano agomba kureberera umwana agomba kumurinda ihohoterwa umwanya w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu makuru ya Isango Star. Yari umurisa Kabagema Viviane ukora mu ishami rishinzwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu ngo ndetse n'irikorerwa abana muri rusange akaba adushyiriye akadomo ku makuru yacu ariko sinasoza ntakwibukije ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho ku bufatanye bw'inzego zitandukanye z'igihugu abanyarwanda batuye cyangwa se bataha mu ntara bafashijwe kuva cyangwa kugera muri izo ntara mbere y'uko gahunda yaguma mu rugo mu mujyi wa Kigali ishyirwa mu bikorwa Abandi kwerekeza mu karere ka Nyabihu. Nkaba ngiye imuhanga. Ndi kwerekeza mu karere ka Kamonyi. Rwose ubu turi muri gare derengezi za Rutiko na za Volukana nta kibazo. Naho abibumbiye muri koperative itwara abagenzi kuri moto Kotamohu baravuga ko iyo koperative igize imiyoborere myiza bifasha abanyamuryango gutera imbere inyuma yaho bashoboye kwiyubakira inzu ifite agaciro ka miliyoni 30 no kugurira abanyamuryango bayo moto 165. Leta ya Uganda yashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwivangira muri politike by'umwihariko ngo mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu aherutse kuba. Naho ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi OMS ivuga ko isi yugarijwe n'akaga ko kubura ubumuntu kubera gucuranwa inkingo za COVID-19. Dusoreje ku gice twise Libtime mu makuru yacu igice twahariye imikorere y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu aho twagarutse ku gukumira no kurwanya ihohoterwa rikorerwa abana. Ndagushimye wowe twabanye nkomeza kukwifuriza ubuzima buzira coronavirus kandi wubahiriza amabwiriza nk'uko yashyizweho n'inzego zibishinzwe. Nge ndagahozo PC fisi kirenga mudahemuka yari ku buhanga bw'ibyuma naho Eliya Byukusenge yarahagarariye aya makuru ibihe byiza.